reka tubasuhuze kandi twizere yuko mumeze neza umuyerereye hirya no hino mu bice bitandukanye, ariko reka abana batameze neza tubabwire mwihangane, kubera yuko burya ibihe barabihinduka, none umeze neza ejo wenda bigahinduka, ariko icyo twifuza nuko mwaba mumeze neza abantu badukurikirana muri mu Rwanda, muri hanze paka y'u Rwanda, mwese reka tubasuhuze cyane. Reka rero twizere yuko mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu kandi mwakoze subscribe, n'abatarayikora muyikore kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi, bijyanye cyane n'ubukerarugendo, ahantu heza ushobora kuruhukira ukavuga ngo aha ngaha nkurikije umunaniro nari mfite, nkurikije uko nari merewe, ahantu rwose ndahagiye ndaruhutse. Niyo mpamvu twatembereye. Ubu ngubu turi mu ntara y'Amajyaruguru, by'umwihariko mu karere ka Musanze. Fravan Resort niho twagiye. Ubu ngubu ni ahantu heza hameze neza, hari jaride nziza vraiment. Aha ngaha ni ku marembo yinjira, ngiye kujyamo kugira ngo mbereke buri kimwe cyose gihari, banyakire batwereke, abahasuye baruhukira aha ngaha, barara aha ngaha, barira aha ngaha, byose ni byiza. Gusa kuri Arufatuwa murabizi, muramenyereye ko ari byo ngomba kubagezaho umunsi ku munsi. Keep watching, turi kumwe. Bobi ngira ngo agiye kumperekeza kugira ngo tujyane nawe. Bobi come. Reka nkwerera iza rero ku muntu ushaka inkweto marike zitandukanye, aba Gucci, yaba Adidas, yaba Nike, marike zose nta handi wazitanga uretse muri Kigali Fit. Kandi icyiza cyabo aho waba uri hose, nimvuga hose ubyumve, uri mu Rwanda, uri mu mahanga, kuko bakora na shipping, babasha kugezaho inkweto washimye kabisa. Hamagara kuri izo nimero ugenda ubona, basure ku mbuga zabo zigiye zitandukanye, maze wibonera inkweto nziza kabisa, arrivage, inkweto nshyashya cyane kabisa. Reka rero nizere yuko turi kumwe, dukomezanyije muri gahunda yacu. Okay, muri kuhabona rero ahangaha ni kuri rompwe nziza cyane vraiment, hari nature. Mvuze ko hari ubuzima, nkunda kubivuga umunsi ku munsi, hari ubuzima. Jaride ihari, ibiti bihari, bitanga umwuka mwiza cyane, ku buryo ari ahantu heza ho gusohokera ku bantu bari muri honeymoon, ku bantu bashaka kuruhuka, atari mwe bashaka intwe barangaza. Ahangaha rero naho twinjiye Fravan Botanical Garden. Ahangaha urabona bafite ibintu bya camping, restaurant, bar, accommodation n'ibindi ndenda baza kuza kutubwira. Murabona rero ko tumaze kwinjiramo hani kuri reception. Turanabashimiye cyane kwa mwaduhaye ikaze. Niba bikunda mwatwegera kugira ngo tuganire, mutubwire ku makuru make hano kuri Fravan, hanyuma manadutembereze mutwereke. Amazina yanjye nitwa Murwanashyaka Moise, nkaba ndi umukozi wa hano kuri Fravan Botanical. Fravan Botanical Garden Musanze. Inshingano mfite nize hano kuri Fravan. Ndi umureceptionist. Yego. Receptionist ni nawe uzi byinshi cyane ku bijyanye n'ahangaha. Cyane. Niba mwitwemerera ngira ngo ni ahantu abantu bifuje yuko twagera, ko mu biganiro byacu no kugaragaza ahantu nyaburanga, ahantu heza abantu bashobora kuruhukira kandi hatuje. Ko hari umuntu uvuga ngo ngiye kuruhuka ariko usanga agiye kuruhukira n'ubundi ntabwo aruhutse, ahubwo n'ubundi hakuye urusaku rurenze. Ahangaha ngira ngo ni hamwe muri Musanze abantu bakifuza kuruhukira. Ese ababagana ni bande n'abandi? Ni buri muntu wese, nta muntu duheza watugana. Umuntu wese wifuza kuruhuka turamwakira kandi tukamufasha. Yego. Umugereranyije wenda nkurikije aho naturutse mu mujyi wa Musanze, hari nk'ibirometero bikaba muri 5 kugera ahangaha. Ese abantu bahamenya gute? Abagana benshi n'Abanyarwanda, n'Abanyamahanga, imeze bite? Ahanini cyane abantu bagana hano usanga ari Abanyamahanga, ariko n'Abanyarwanda barahazi, uretse ko Abanyarwanda ntabwo ari benshi cyane bitewe n'uburyo hateye. Usanga ni kubukerarugendo, ni nk'ubukerarugendo ukuntu hameze, hateye ibiti, inyoni zihari, usanga akenshi ari Abanyamahanga. Yego, ariko n'Abanyarwanda baragerageza kuza, nubwo atari umubare ufatika nk'Abanyamahanga. Abanyarwanda nuko batabikunda ibintu by'ibiti cyangwa byanatire, cyane uko hano hahenze. Ntabwo hahenze. Ntabwo hahenze rwose. Umuntu wese uhagana tugerageza kumufasha kandi ibiciro binogeye buri wese. Ngira ngo noneho mutwemereye twakomeza kugira ngo turebe ibyiza byo muri Fravan, ku buryo umuntu wese wifuza kuhatembera avuga ati wow, hari ahantu neza kuko nanjye nahatembera nkagenda nkaruhuka. Niba mubitwemerera nta kibazo rwose, nagenda nkabereka. Murakoze cyane. Rero murabona yuko tugiye kugira bagende batwereka hose hirya no hino. Ese ni iki kidasanzwe umuntu yasanga muri Fravan aramutse hasuye? Ubundi ukinjira hano bwa mbere ushobora kuyoba nyine utafite nk'umuntu kuyobora bitewe n'uburyo hateye.
bigiye bitandukanye. Inzira ushobora kuyoba inzira kuko harimo inzira nyinshi bitewe n'inzira buri n'ahantu yerekeje. umuntu azibwirwa n'iki rero? Ahangaha hano tujyana ari nko muri rompwe. urabona ni muri rompwe hari ibyapa. Ahanini izi nzira uko ari ebyiri ubugana mu marumu. Hano hepfo aya mazina ureba Matene, Umusambi, Insandi, Campsite. Iyi nzira niho yerekeje. Kuki mwabyitiriye inyoni? Ni amoko y'inyoni ahari muri ibi biti. Bishatse kuvuga ko hano harimo inyoni nyinshi rero. Yego, aya moko yose uri kubona aya mazina ni inyoni ziri hano hafi. Twerekere hehe? Ubu hano hari inuma. Hano hari inuma, hakaba ifundi n'inyamanza. Akaba ariyo nzira yerekera ahangaha. Mpisemo ro kujya mu numa. Inuma nta kibazo rwose. Kategere turebe. Turebe mu numa n'ifundi. Hariya n'iki kindi? Inyamanza. Umuntu ashobora gutekereza ko aramutse asomye ari amazina yerekeza zino nzira, ashobora kuba ari zo nyoni yasangamo. Oya, ni amarumu. Nk'iyi rumu iri hano ni inyamanza. Iyi ikaba ifundi. Tugiye kwerekeza muri ifundi. Yego. Urabona ko buri inzira ibiriho n'ahantu icyerekezo cy'ahantu uri kujya. Yego. Ntago wayoba ariko bitewe iyo imbere udafite uko uyobora bitewe n'uburyo hateye nyine birakunda kugucanga kuko atuyira turimo turagiye ducangacanganye. Nkuko muri kuyibona hano ni ahantu heza pe, heza hameze neza ngo ahantu n'ubwa mbere mpageze. Abantu bageze benshi ndi batangara cyane rwose. Ya ni amarembo yo. Ya ni amarembo mbese ubu ngubu ni nk'igikingi. Ni amarembo. Iyi ngiyi niyo rumu tugezemo ariyo nakubwiraga bita ifundi. Iyi ngiyi ni ubundi specialite y'iyi ngiyi ni famille. Aha twicaye muri kuhabona rero ni bambwiye ko ari icyumba cy'umuryango, hari icyumba cy'abana ndetse n'icyumba cy'ababyeyi mu gihe umuntu yashatse kuzana na famille ashaka kuruhuka neza. Hano harya ni mu ifundi honyine. Ndabona ari ahantu heza cyane. Urabona nawe ukuntu hameze, ni ahantu ushobora kuryama ukaruhuka. Nk'abantu baba bafite stress, yaza hano rwose akaryama akaruhuka ameze neza rwose. Ikintu nakundiye ni uko ibintu byabo bikoze byose ni mu by'iwacu cyane rwose. Urabona harya ni igiseke ngiyi. Imigano. N'imiseke. Urabona n'igitanda ni imigano, byose ni imigano. Usigaje gukora na bedi kava hari inzu y'amakoma. Nayo nibikunda tuzabikora. Murabona ko ari ahantu heza cyane. Ubu twakomeje tugiye hehe? Ubu ngubu turagiye dukomeje hirya. Ubu turakomeje tuvuye mu ifundi tugiye mu Musambi. Mu Musambi naho turebe umwihariko waho n'ubuhe. Ko Musambi ni chambre ifite akabingaro hanze, ariko ako kabingaro gateyemo igiti kizamuka hejuru. Ni umwihariko. Noneho ikindi n'ahantu ni hepfo hegereye, niyo nka rumu iri inyuma hirya cyane. Niyo stress wakumva uretse amajwi y'inyoni gusa ziririmba, nta kindi kintu wakumva. Yego, niwo mwihariko. Usanga ari ahantu hatuje cyane, abantu benshi bakunda kuhakunda. Yego. Noneho nk'amakouple ashaka gusohoka, iyo chambre niyo bakunda cyane bitewe n'uburyo hatuje, nta stress z'abantu. Usanga benshi baba bari aho ngaho. Birumvikana ko kwakorera honeymoon ari ibintu byiza cyane. Ni wari umaze kumbwira yuko hano mu Musambi hari umwihariko w'igiti. Ni iki ngiki? Yego. Urabona iki giti kiracyazamuka. Gikura. Kirakura. Aho kizasenya se ubu? Oya. Nta kibazo rwose. Hano mufite creativity kabisa. Yego. Noneho hano ni muri room. Yego. Ahantu heza cyane kabisa, haritaruye koko kuri couple. Yego. Bashaka kuganira amabanga. Yego rwose. N'imishinga ngira ngo ni byiza cyane hano birumva. Baza bakaganirira hano rwose.
ahangaha urabona ko baba bafite naho kwicara, ntabwo ari ngombwa kuzamuka bakajya ruguru muri bare cyangwa kuko ibyo bashaka byose tuba dufite abakozi babibasangisha ahangaha. Bo icyo bahamagara bahita bahamagara hirya kuri reception bagatanga order, noneho ibyo bashaka byose bakabibazanira bakabigeza hano hirya. Aha hari ubona ko byose byarabegeye, ntabwo birirwa basohoka rwose kuri room yabo, byose birahari, dushe na toilette byose byarabegereye. Yego, urabona ko ari ahantu abantu bashobora kuza bakicara bakaganira imishinga yabo, ahantu hatuje rwose nta rusaku, bameze neza. Okay, ngira muri kubibona ahangaha duhagaze niho bakampinga, nibyo niba ntibeshye? Niho rwose. Kugira umuntu aze afite tente hari utayifitiye bigenda bite? Iyo wifitiye tente ntago ducaginga amafaranga menshi. Tente ni 5,000 gusa. Yego. Aha, mwe muhari zo mufite mwebwe? Zirahari rwose. Nangahe ari ya hano bakoresheje? 25,000. 25. Yego. Okay, byiza cyane. Ibindi byose akishyurira. Ibindi byose akishyura. Wa muri kubabona rero ngira ngo hano muri Fravan ntacyo wahabura, tuberetse ibyumba byiza uretse ko hakiri n'ibindi tugiye kujya kureba. Iyi ni camping site ku buryo umuntu ushaka gukampinga aza hano kabisa akaruhuka neza, ameze neza. Ubundi ngira ngo ibintu byo kuryama mu byumba tugiye kubyibagirwa. Nta kibazo rwose, byose biremewe, yaba mu cyumba yaba muri tente, byose umuntu ababyemerewe rwose, nta kibazo. Okay, tuvuye kuri camping site tugeze ni hehe? Ahangaha tugeze urabona ko hari inzira ebyiri. Inzira ya mbere izamuka igiye kuri bar and restaurant no kuri kitchen. Indi rero iri imbere tugiye gukomeza igiye kuri public toilet, kuri garden no ku Nyange. Iyo room y'Inyange ifite speciality yayo ni ukuri hejuru mu giti. Yo mwabibatse mu giti se? Yego, iri hejuru rwose. Yego, ubu ngubu niho turi kwerekeza. Muri Fravan rwose byanejeje cyane, ngira ngo namwe muraza kugenda mubikunda. Iyi ni bingaro. Katwikomereze tugende ku Nyange, shaka kureba icyo cyumba. Wow, wakibonye kiri hejuru kandi yego, materiel zose zikoresheje nta uretse ni ibiti gusa, nta cyuma wahabona. Nibyo bya bindi bavuga ngo barubaka bashyiraho amafera beto. Urabona ko n'igiti kirazamuka kirateye, ntacyo wakuvuga ngo cyabora kikagoya. Urabona ko kiracyateye kirazamuka rwose. Umva reka mbabwire inshuti zanjye, ahangaha ngira ngo niho hantu wese azifuza kurara. Ngira ngo nzafata undi munsi, ashaka nawe abyumve ko tuzafata undi munsi tuze hano twenjoyinge tutaje mu kazi. Yego rwose, best room. Wonderful. Cyumba ntabwo cyaba gihenze? Oya, ntabwo gihenze. Breakfast ariko ibiri icyo ubwo ngubwo. Breakfast bigizwe n'umureti uwo ari wose ushaka, icyayi wahisemo, imbuto n'ibyo kufatisha icyo cyayi. Cyiza cyane. Ngira ngo ni icyumba cyiza, abantu wenda muri kukibona, ni icyumba kimeze neza kiri hejuru mu giti nk'uko yakomeje kugenda abivuga. Urumuri, amatara arimo, ryo hanze. Yego, ari na dushe na toilette irimo imbere. Yego, ndahamya neza kuko nta munyarwanda utakifuza kuza ahangaha, nta munyamahanga utakifuza kwaza kuko hari ubuzima, ni ahantu hari umwuka mwiza, ni ahantu hatuje umuntu wese yakifuza kugira gute gusura akaruhukira. Inshuro nyinshi ari igihe tuvuga ngo tugiye kuruhuka turatembera, ariko usanga aho twagiye n'ubundi ibyo tuhasanze ni bya bintu bitadufasha kuruhuka. Ariko ndahamya neza ukurikije ibintu byo biri natirera ahangaha. None icyo nakunze nuko ari inzu zubatswe n'iby'iwacu, nta cyuma wasanga, byose ni imiti, kereka icyuma hari n'umusumari cyane rwose. N'umusumari naho ibindi byose ni mu by'iwacu. Nabo hariho ni ibintu byiza cyane kandi binejeje. Ngira ngo iki ni icyumba cyo ku Nyange, ni Nyange. Yego, ngira ngo Nyange rwose. Ni hari esikariye zizamuka rwose, bayishyize mu giti neza, n'ibiti birakura bikayizenguruka, ngira muri kugenda muyibona. Ngira ngo aho tugiye kugera ahandi ni muri jardin. Ni muri jaride, hano tugiye gusoreza. Wow. Ngira ngo hari ibyumba byinshi, ntabwo byose twabisura, twagiye dufata sample y'ibyumba bimwe na bimwe mushobora kugira gute
kwifuza namwe mukaba interested yo kuba mwaza muri Fravan mukaba mwagira gute mwakwifuza kuhatemberera mukasura mukaruhuka nabo mukunda n'imiryango n'inshuti zanyu zose. Ukurikije ahantu turi n'ibyo Moses amaze kutwereka hirya no hino, umuntu ashobora guhita yibaza ese ibyo kurya n'ibyo kunywa byo birahari umuntu yafatira ahantu nk'aha? Birahari rwose. Yego, icyo wakwifuza cyose. Okay. Uretse ko itandukaniro rihari, twebwe ntago duteka kwa kundi ngo umuntu araza ngo yerurire. Ni command. Ni kuri command. Cyane ibyo birabaye kabisa. Yego. Aha. Ngira ngo rero turi kugenda tugana no ku musozo, ariko hari jaride nyinshi, reka tugere muri imwe wenda ari naho tuza gusoreza kino kiganiro cyacu, kuko abantu bamaze kwibona yuko ho heza ho gutemberera ana kugana. Murabizi ko ntajya mbahereza ibintu bibi, iteka ibyo mbabwira ni ibintu byiza kandi bizima. Namwe mamubyirebera ntago ari amagambo gusa, kuko n'ahantu hano umuntu yakwifuriza gusohokera, yakwifuriza ariko ntimubakorera ubukwe. Yego rwose. Kujya umuntu afite agaseremoni nta kibazo. Nta kibazo rwose turabimukorera. Yaba anniversary, icyo ari cyo cyose kuba ari gihuza abantu benshi. Iyo abantu rero badakeneye kujya kwicara muri bare, ari nimugoroba bakundi urabona ni mu mahumbezi, iya kubera ibiti hakunda kuba hakonje. Rero tubacanira hano umuriro, bari gufata icyo kunywa n'ibyo kurya bakotera ahangaha. None nk'ikintu warira ahangaha uri kota n'iki mufite ahangaha? Byose biba bihari. Ni kuri commande. Icyo wakwifuza cyose wakibona. Yego. Twasuye serivisi zitandukanye, yaba mu byumba bigiye bitandukanye bya famiye by'abantu ku giti cyabo hirya no hino. Izindi serivisi z'umwihariko ziba muri Fravan ni izihe? Ku bantu nyine nk'ama event, umwihariko wa mbere ikintu bita nyamacoma. Nawe muragira hano? Yego rwose. Nyamacoma kwa kundi ubaga ihene ukayikuramo ibyo mu nda, ubundi ukayotsa ikimeze uko imeze yose. Turabibakorera. By'umwihariko tubikora tuyotsa muri kureba. Ntago tuvuga ngo turajya ku cyokezo ngo abariho babikorera. Oya, tuyizana hano hafi ya jardin akaba ariho tubikorera. Uri kureba kabisa tukayihindura nawe ureba. Wow, byiza cyane. Washaka wabashaka kureba ko yanahiye ukaba wanagenda ugakoraho. Wow. Ukabonja? Yego rwose. Kwigeza. Kera twabyitaga kwigeza. Ni ukwigeza mbese? Ariko biterwa n'ahantu hariho ngira. Biterwa n'agacaka. Okay. Nagiye mbona n'ibyicungo by'abana bigiye bitandukanye, birumvikana ko n'abana bashobora kugira ibyiza ahangaha. Cyane rwose. Ibyicungo byabo birahari. Ntago ari ngombwa kuza muri mwenyine, na famiye izanye n'abana muraza tukabakira. Okay. Yangira ngo turi kugenda tunagana ku musozo, sinzi niba ari cyo wenda mwabwira abakunzi cyangwa basanzwe bazanga n'abatarahagera bavuga ngo kuza muri Fravan icyo muzasanga ni iki nk'akajambo kabisa katuma umuntu aba interested. Umwihariko rero w'aha hantu ni ahantu ushobora kurefreshinga neza. Yego. Ugatekereza neza, nk'ufite nk'umushinga ushobora kuza ukicara hano bitewe n'uburyo hatuje nta rusaku. Ugatekereza neza. Ku bantu bakunda kuba basoma ibitabo, akaza akaba yakwicara ahantu cyangwa akajya muri chambre nta muntu bari kumwe agasoma igitabo kabisa, ni ahantu heza cyane. Yego. Yangira ngo n'abantu bari kugenda babibona, ngira ngo n'umusore ushaka propose hano hantu biroroshye cyane rwose. Ashobora kuza akajya agapropoza nta kavuyo gahari. Ntavuge no rwose. Bitewe n'uburyo akihabona rwose avuga yes. Moses nawe rwose bakunda kuyakorera se? Cyane rwose. Nibyo? Cyane. Ushobora kuza akibona akinjira bitewe na tire ihari. Ntago yavuga we rwose. Ubwo ko muri Fravan ari mu rukundo. Reka rero mbashimire mwese abo twakomeje kubana muri kino kiganiro cyangwa abo twajyanye muri rwa gahunda yacu nyine yatujyane muri Fravan Resort. Ni ahantu heza mwahiboneye, ni ahantu ho gusohokera, ni ahantu waruhukira nk'uko Moses yabitubwiye. Ibitabo rwose yaza gasoma amapaje n'amapaje. Ushaka kuruhuka, ushaka kuvuga ngo ngiye kuruhukira ahantu heza hari umutuzo, ikintu cyagukangura ni amajwi y'inyoni, ni indirimbo z'inyoni zonyine zagukangura. Naho ubundi nta hantu heza ho kugira gute ho kuruhukira, kandi namwe muzabibariza, muzahamagara, ibiciro byabo rwose biri hasi ukurikije na serivisi nziza babasha kugira gute babasha kubaha. Naha nicaye muri kuhabona, ufite abana, ufite famiye rwose, waba uri kuganira na madamu wawe n'abana bari kwicunda bameze neza, bari kubona ibyishimo. Reka mbabwire,
Arufatwa igihari ntago muzabura ibyiza nk'ibi ngibi, niyo mpamvu nemeje kugira ngo njye hirya no hino mbereka ahantu heza mushobora gusohokera, hari ubwiza nyaburanga, hari amahoteli, hari ahantu heza nk'ahanga mushobora kugira gute, kugirira ibihe byiza mukishima mukanezerwa. Yo kora subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byiza nk'ibi ngibi bigiye bitandukanye. Ndabashimiye cyane rero kandi nizera yuko mukomeje kumererwa neza cyane. Keep watching Alpha Tour.